Ibihe byiza kuri mwe mwese mudukurikira hano kuri Afri Media TV ku makuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho. Reka dushimire buri muntu wese wakoze subscribe kuri Afri Media TV. Nawe utarayikora reka tugusabe gukora subscribe maze tujye tubana mu makuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho. Perezida Paul Kagame kuri ubu ngubu ari mu gihugu cya Nigeria aho yitabiriye umuhango w'irahira rya perezida mushya w'iki gihugu. Byinshi kuri iyi nkuru reka tubigarukeho, ariko mbere yuko tubigarukaho reka tubahe ikaze. Perezida Paul Kagame yitabiriye ibirori byo kurahira kwa perezida mushya wa Nigeria. Perezida Paul Kagame yifatanyije n'abakuru b'ibihugu n'abandi bayobozi bo hirya no hino muri Afurika no hanze yayo mu birori by'irahira rya perezida wa 16 wa Nigeria Bola Tinubu kuri uyu wa 29 Gicurasi umwaka 2023. Tinubu w'imyaka 71 yatsinze amatora muri Gashyantare uyu mwaka yiyemeza kugarura icyizere mu baturage, ariko ibibazo bikomeye birimo iby'ubukungu n'umutekano biramutegereje. Yasimbuye Muhammadu Buhari wari utegetse manda ebyiri mu gihe cyaranzwe no gutakaza agaciro k'ifaranga, kwiyongera kw'amadeni y'igihugu no gushimuta abantu bakarekurwa ari uko bishyuye ingwate. Intsinzi ya Tinubu yamaganywe mu rukiko n'abo bari bahanganye babiri bavuga ko ibyavuye mu matora bitanyuze mu mucyo. Icyakora Buhari utarigeze yongera kwiyamamaza nyuma y'imyaka 8 yamaze ku butegetsi yavuze ko amatora yanyuze mu mucyo no mu bwisanzure. Perezida Tinubu yabwiye Abanyanigeria ko uyu muhango wo kurahira ari uw'agaciro gakomeye. Yagize ati "Twihanganiye ingorane zikomeye, twikorera umutwaro uremereye kugira ngo tugere kuri uyu munsi mwiza aho twizeye guhindura icyerekezo cyacu." Nigeria ifite amadeni agera kuri miliyari 3 z'amadolari ya Amerika ndetse yibasiwe n'ibibazo by'itakaza ry'agaciro k'ifaranga. Ikipimo cy'ubushomeri kiri hejuru, agaciro k'ibikomoka kuri peteroli kaguye mu gihe ari kimwe mu byo ikesha ubukungu bwayo. Ibi bituma urubyiruko rusukira imbere mu gihugu ku bwinshi. Naho mu yandi makuru, abanyeshuri 79 mu basabye inguzanyo yo kwiga muri kaminuza nibo bemerewe. Inama nkuru y'amashuri makuru HEC yemeje ko abanyeshuri 5794 bashaka kwiga muri kaminuza y'u Rwanda aribo bemerewe inguzanyo bahwanye na 79 by'abari basabye bose muri uyu mwaka. Kuri iki cyumweru nibwo HEC yamenyesheje abanyeshuri basabye inguzanyo yo kwiga muri kaminuza y'u Rwanda bazatangira umwaka wa mbere mu mashuri y'umwaka 2022-2023 ko bashobora kureba niba bemerewe inguzanyo. Umuyobozi mukuru wa HEC Dr. Rose Mukankomeje yabwiye ikinyamakuru IGE.com ko abanyeshuri biyandikishije muri kaminuza y'u Rwanda bagera ku 2,793 barimo 2,615 barangije muri uyu mwaka w'amashuri bujuje ibisabwa. Ni umubare wiganjemo abiga amasomo ya siyanse, ikoranabuhanga, engineering n'imibare. Yakomeje agira ati muri abo abanyeshuri 6,630 basabye buruse, abandi 6,635 nayo basabye. Mu bayisabye 4,430 bayibonye muri STEM, naho muri ayo masomo nta munyeshuri n'umwe wayibuze.
mu gihe abandi 1,364 ari abashaka kwiga amasomo ataraya STEM cyangwa se bose hamwe ni 5,794 nibo bahawe inguzanyo bangana na 79% by'abayisabye. Yavuze ko byagendeweho harebwa ku manota umuntu yagize ku kizamini cya leta, batangaga amahirwe angana na 50% yo guhabwa inguzanyo n'ibyo ashaka kwiga bigatanga indi 50%. Heke ivuga ko mu guhuza ibyo umuntu ashaka kwiga n'amanota yagize, amanota yafatiweho ari 70%. Abashaka kwiga amasomo ya STEM bahawe umwihariko kuko muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 hateganyijwemo kuzamura abiga aya masomo ku rwego rugaragara. Dr. Mukankomeje yagize ati ikibanza ni amanota umunyeshuri yagize, hakarebwa n'ibyo agiye kwiga, umubare wagera aho umufuka wacu ugarukira mu bijyanye n'ingengo y'imari tugahagarika. Yavuze ko hanateganyijwe uburyo bwo kujurira ku batarishimiye ibyavuye mu isesengura, aho birashoboka ko bariya abanyeshuri 6,385 basabye inguzanyo ariko nibigera kuri heke cyangwa harebeyeho ikindi kibazo bitewe n'umunyeshuri yoherejwe ubusabe bwe. Yagize ati kujurira birahari, barabiherwa uburenganzira, wenda uwo mubare w'abahawe inguzanyo ushobora kwiyongeraho gato. Ubujurire bwatangiye gutangwa ku cyicaro cya Heke Ibemera guhera kuri uyu wa 29 Gicurasi kugera ku itariki 7 Kamena 2023. Heke ivuga ko umunyeshuri wahawe inguzanyo ushaka guhindura ibyo yari yahawe kwiga ngo ashobora gutakaza inguzanyo akiyishyurira. Kwiyandikisha muri Kaminuza y'u Rwanda biba ari ukubisaba hatitawe ku gihe warangirije amashuri yisumbuye, byose bigaterwa n'imyanya ihari n'amanota yafatiweho. Biteganyijwe ko amasomo muri kaminuza azatangira ku itariki 5 Kamena 2023. Ntabwo itariki yo gutangira kwiyandikisha ku bemerewe iratangazwa. Inguzanyo zo kwiga muri kaminuza zihabwa gusa abanyeshuri b'Abanyarwanda bujuje ibyangombwa abanyamahanga bakiyishyurira. Imibare yo muri Gashyantare umwaka 2023 igaragaza ko mu Rwanda higaga abanyamahanga bageze ku 4,500 harimo abagera kuri 392 bo muri Kaminuza y'u Rwanda. Turabashimiye mwese mudukurikira hano ni kuri Afrimedia TV. Mwara subscribe maze tubana amakuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho. Turabashime cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.